ati wawe hinjiye umukobwa wambaye ipantaro akubita urugi. Ndangije rero njye nari mfite izi telefone za Tekino ntoya, nari narayisetinze, hari ukuntu isetingamo abantu mwavuganye ibiganiro mwagiranye bikasigaramo. Ubwo urumva ikiganiro yagiranye na wa muntu waje mu rugo yego, niho nacyumviye. Nagiye muri za record nsanga uwo mukobwa yamuyoboye kuva kuri Populaire hano Kicukiro centre, yamuyoboye aramubwira ati umanuke Karembure, aramuyobora neza rwose. No mu nzu bandoze gupfa ntonyoka umubiri, byari ibintu urabona kuno amavuta gutarukira ku mubiri hagatutumba. Nuko uwo mugabo yambwiye ngo Imana ibirinze kugera ahagaragara, ngo kandi nyuma y'ibi ngibi Imana iguhaye ubundi buzima. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Ni rero uru rugo mubona nicayemo nta na rimwe nari nagurirwa byibuza n'ikiro cy'isukari. Buri munsi ngura irobo, mfite umwana w'uruhinja nteka igikoma buri munsi. N'ikindi cya kabiri, ntago nzi umufuka w'amakara muri iyi nzu. N'ikindi cya gatatu, kuva nabyara buri munsi arambwira ngo yagiye kuguza amafaranga y'inzu ku kazi. Ibyo nigeze nabimubazaho, anyuka inabi, mbona ko adashaka ko ninjira mu buzima bwe, ndamureka. Ni ibyo byose ni ibintu nihanganiye, mbabwira abantu araravugana nabo ku matelefone n'ibiki. Ibyo byose ndababwira ni ibintu nihanganiye. Ariko iyi saha ubwo abonye ko ndi mubi, akaba abona ko nta gaciro mfite, ngenda byemera kandi ndanamusaba n'imbabazi. Ni no kugenda ndagenda kuko ni wacu, ntago navuyeyo nibye, nta kintu gikomeye kibi nahakoreye ku buryo ntasubirayo. Ntariko mama wawe na mukuru wawe bamenye ko atari ngewe mubi. Ni wowe uzi ko uri mwiza, ntariko nabo barabiha agaciro nk'abantu bakuru bazi ngo bazi n'ibanga ry'urugo. Ninjye ntago nashatse kugushyira hanze, ntariko ni wowe iyi saha wishyize hanze. Yararize byamuteye ikiniga, ajya mu cyumba. Abashyitsi yahamagaye ntiyabaherekeje, ninjye wabaherekeje. Ndibuka ko mama we yagiye kumuhamagara yanga kuza kubaherekeza, ninjye wabaherekeje. Mama arambwira ati nyine no kwihangana no kuzubakwa, ati buriya n'isoni yagize ni n'ikimwaro buriya arisubiraho. Nuko kuko iyo myenda nyizana nazanye na ya pantaro nahozaga mu batayeri. Mama we rero urabiza ababyeyi bahozaho igitsure, niyo umuntu yaba ari umugabo bayumva yakuzanaho igitsure. Aramubwira, ariko mukuru aramubwira ati uyu nguyu ntabwo ari umwana wo guhana, kuko uyu nguyu nimba yarageze igihe cyo gushinga urugo, akageza igihe yumva afashe imyanzuro y'uko yatunga umugore n'umwana, ntabwo ari uwo kubwirizwa. Nimba umugore yarageze ubwo abona ko umugabo yambaye ubusa agashakisha buryo ki amwambikamo, nta kosa afite. Ubwo rero baratashye, urugamba n'ubundi rurakomeza. Yamaze nk'iminsi nk'itatu atajya mu kazi, kuko icyo gihe mvuye kubaherekeza yarambwiye ngo kuki nabikoze. Ndamubwira nti nawe niwe wabiteye, ntibira byose iyo utabivuga nanjye ntabyo nari kuvuga, nari guceceka. Ariko kubera ko warushatse kunyerekana ko ndi mubi, nanjye nagombaga kwerekana ibimenyetso mfite bigaragara. Rero nyuma nibwo mama yaje kurwara, agira ikibazo cy'umutima, ararwara. Icyo gihe twarimukiye muri Kicukiro hafi y'akazi k'umugabo, ariko nabwo kuhaza bari bamushakiye undi mugore b'abashoferi. Umushoferi umwe rero aza kumwiba nimero zanjye, arampamagara ampa mapu yose ukuntu imeze. Ubwo umugabo yari amaze iminsi ambwira ngo agiye kunsiga muri Kimisagara, aza ashaka inzu muri Kicukiro, we ayibemo ajya ataha ngo yaruhutse.
naho kumbi we yari afite tageti yo kuzana undi mugore, ubwo ngewe yari kujya aza kunsura nk'uko wajya gusura umuntu ukamara y'iminsi 2 ndamubwira rero uwo mushoferi abimbwiye atashye nimugoroba, ndamubwira nti bya bintu wambwiye byahindutse, ntago nyemeye gusigara hano, turajyana ni n'ubundi inzu ndimo ndakodesha. naho ugiye gukodesha? naho ugiye gukodesha ari gupfusha ubusa. ni rero ayo mafaranga yose ni kandi n'akazi ukora urakazi, n'ayo mafaranga yose ntiwajya uyabona, tugomba kujyana. Ndamukanira nyine ageze aho nyine abona ko byanze, nuko ndangije ndamureka agenda. Nimba arabitekerejeho, nimba uwo mukobwa yaramusubijeho ntago mbizi yaje nyine yafashe umwanzuro ashaka inzu, nyine twimukira muri Kicukiro. Rero Kicukiro nyigezemo niho yankarangiye neza, aranoza kuko najyaga no kujya mu rugo bikaba intambara gusura mama. Nagera mu rugo ni ukuvuga ngo nabaga ndi bujye mu rugo twabivuganye, akampamagara aturutse Nyabugogo akambwira ngo duhure Kicukiro centre, nkahagera akaba ari bumanukana akangeza Nyabugogo akantegera bisi izamuka Kimisagara, akabara nka nyuma y'iminota nka 15 akampamagara akambwira ngo mpa mama wawe tuvugane cyangwa mpa murumuna wawe tuvugane, kugira ngo yumva hari ko wenda ariho nagiye. Rero ubwo buzima mbubamo kera kabaye. Naje mama yaje kurwara, yari arimo aramesa yitegura isabato, hari kuwa nyuma w'isabato imbere y'umuryango agwa yunamye kuko yari yararwaye umutima, ageze aho ahagarika imiti. Uriya mudokiteri bita Kagame niwe wamukurikiranaga. Ageze aho rero aramubwira ati umutima wawe uri normal nta kibazo, kuko mbere ho gato bucura bwacu yari yaraguye muri ruhurura iri ya Mpazi, arapfa turamubura. Yagiye muri 2010 nibwo yagiye twawe n'amazi, turamubura kugeza na n'isaha ntago tuzi ngo yarapfuye cyangwa aracyariho. Rero ibyo nibyo byateye mama kurwara umutima, kuba atarabonye umwana ngo amuhambe, kuba n'isaha ajya yicara akavuga ngo umwana wariho, urumva nawe ntiyabyakiriye. Rero aza kumva ngo azengereye mu mutwe, mu gihe agira ngo ajye mu nzu yicare yahise yikubita hasi. Barumuna banjye bamamagara bambwira ko mama bamujyanye muri ambulance CHK. Bageze CHK rero basanga ngo imitsi yo mu mutwe yose yaturaguritse, ubwonko amaraso yagiye mu bwonko. Abadokiteri barambwira ngo yarangije gupfa, ngo ikintu gisigaye ni agatima kagitera gake, bategereje ko gacika. Uwo munsi ndibuka ko natashye ku munsi ukurikiye ari wowe ku isabato yaruhukagaho umugabo. Narazindutse nkora ibintu byose nk'inshingano z'umugore mu rugo ndazubahiriza. Ndangije ndamubwira nti reka ngende wowe uryame ntware n'umwana, aho uri bubyukire uri buze kureba mama. Ndagenda ngeze ku irembo arampamagara ngo ninsiga umwana. Umutima urongera uramwanga mu nda, arambwira ngo nimutware. Ndamubwira reka mutware uruhuke, nubyuka ukarabe urye ubone kuza. Nkigenda rero ngeze ku mazi mu Kanogo, nari ndi muri bisi, umwana twabanaga mu gipangu w'umuhungu arampamagara ati se mama Christian urahari? Ntihoya ntago mpari. Ati wawe hinjiye umukobwa wambaye ipantaro akubita urugi, ati ngira ngo ni umuntu uje yiyahura mu nzu, ati wasize ufunguye se? Ndamubwira ni papa Christian arimo. Rero nirinze kumuhamagara kuko urumva nari nsanzwe nzi urugamba ndwana narwo. Ndaceceka ndamureka, ndavuga nti twahuye nawe akuze,
mama ugiye gupfa niwe buzima bwanjye, reka bari nkomeze. Narakomeje ndagenda ngeze CHK, nsigaraho murumuna wanjye arataha ngo ajye kuryama. Bigeze nka saa 10 nibwo umugabo yangezeho zo ku mugoroba. Akihagera areba mama, arangije atwara umwana, ngenda mbasanga mu rugo. Ariko kugira ngo menye ibyabereye mu rugo, hari ubu telefone bwigeze bwaza bwa KZG ubwo muri nuza gupfa kwabwo kabanzaga guta umuryango w'amasimukadi. Rero najyaga muhamagara cyangwa abandi bakamuhamagara bakamubura, simukadi zideprashije kandi zirimo. Nza kumubwira rero kubera ko yajyaga nshinja muri bene wabo ko mufuhira, mutesha umutwe, yenda kuzasara kubera ngewe. Ndangije rero nge nari mfite Tekino, izi telefone za Tekino ntoya, nari narayisetinze. Hari ukuntu isetingamo abantu mwavuganye ibiganiro mwagiranye bikasigaramo bikirikodinga. Rero hari umushuti wanjye wari waramenyigishije wakoraga muri MTN. Rero ndabikora, ndangije ndavuga nti uyu mugabo kugira nzamufate reka nzamuhe telefone. Ndayimuha, muha na memory card kubera ko yakundaga kugenda acuranga indirimbo. Ndayimuha telefone, mfata kaga KZG, ndamubwira ngewe nirirwa hano nta hantu mba njya. Ndayimuha rero. Ndangije ubwo urumva ikiganiro yagiranye na wa muntu waje mu rugo. Yego, niho nacyumviye. Kuko ndibuka ko icyo kiganiro naragifashe ku munsi ukurikiye nkishyira abakuru bi. Donc nge mu buzima bwanjye busanzwe bwanjye bwa buri munsi sinkunda umuntu nzanira inkuru zidafite ibimenyetso. Nkuko nanjye ntashobora kukubwira inkuru ntahagazeho ntafitiye ikimenyetso. Rero ndangije ubwo ndataha, nateze moto kuva CHK. Nafashe moto na Kicukiro, ndavuga umugabo yiriwe wenyine, nta keya yabonye zanjye nkuko bisanzwe, ntireka ngiye kumureba mutekere mugaburire. Nageze mu rugo rero nsanga yaryamye n'umuhungu we. Nkora ibyihuse, nari naguze isambaza Kicukiro, ndataha niruka rwose ndateka. Ndangije sinzi ukuntu umuriro wadushiranye, mfata kaga telefone ncana itara. Ndangije sinzi ukuntu agatima kakubise, ndavuga nti ndavuga nti wa muntu bambwiye mu gitondo waje aha nindi. Ubwo nge nabaye nkinjira nsanga amashuka nashashe siyakiriho, nsanga ibintu nyine byose mu nzu byahindutse. Ndangije mpita ninjira muri za record, kuko nge ntago najyaga nkunda gufata telefone ye kuko buri wese agira amabanga ye. Ariko kubera ukuntu yampamyaga mu bantu ko mutesha umutwe, nta kundi nge nari kwishakira ibyandengera, cyane ko muri famiye ye yageraga yakababwira ko ndi mubi. Rero nge kuba narinjiye narakoze iryo kosa, nagiraga ngo mbone ibimenyetso. Nagira ngo mbone ibimenyetso ejo nejo bundi batazanyita ko nge nakoze amakosa yo kuba narajyaga muri telefone y'umugabo. Oya, ntago byari bya buri munsi, ahubwo nabikoze ngira ngo mfate ibimenyetso ejo nejo bundi nimba ntari kumwe nawe cyangwa havutse ibindi bibazo, abamwumvise za record cyangwa se abafite ibihamya bifatika bazavuge bati Christina yarihanganye, Christina nubwo umugabo yamubereye mu bariko afite nawe ukuri tugiye tuzi. Rero nagiye muri za record nsanga uwo mukobwa yamuyoboye kuva kuri Populaire hano Kicukiro centre. Yamuyoboye aramubwira ati umanuke Karembure, nugeri Karembure. Twari duturanye n'urusengero rwa DPR hadi rw'i Karembure. Aramuyobora neza rwose no mu nzu. Icyo kiba ikimenyetso cya mbere. Mpita nkiyoherereza kuri telefone yanjye. Ikindi cya kabiri nsanga hari umudamu
bari barahararanye wacuruzaga imyenda mu isoko rya Kicukiro santere rigihari, abantu bakambwira ko afite ubwandu, afite ibintu by'indwara bitandukanye, ko yarangiye nyine ari wa muntu nyine ufite uruhurirane rw'indwara zose. Yego. Rero uwiwanjye akambwira ko ngo ari umukiriya uhoraho umutwaza imyenda Nyabugogo, aje ayizanye Kicukiro santere. Ngezo namubwiye ariko uwo mukiriya uhoraho ni bisi yawe niyo yonyine ikora ku buryo ashobora kugera Nyabugogo agahagarara ukihava ukajya Kicukiro ugategereza izindi bisi ukazamanuka ugasanga umuntu izuba ryamurengeyeho Nyabugogo agutegereje. Nayo ni amafaranga gusa, ni none se ayo mafaranga guha ko nta nayo mbona. Akanyuka inabi nyine akashaka kunyumvisha ko ntagomba kwinjira mu buzima bwe. Ngeze aho igihe cyose nageragezaga guca bugufi, kuko Christina ntago nkunda kuhita mvugira hejuru cyane cyangwa guhita mbwira umuntu nabi. Ibyo biri mu bintu Imana yagiye impa byo kwihangana, ahubwo iyo mbabaye ndarira. Yanyukaga inabi nkajya mu cyumba nkajya kurira, kuko naburaga icyo mukorera. Nkavuga n'ubundi kuvuga nabi simbishoboye, kurwana simbishoboye, gutukana nabyo simbishoboye, nkumva nta kintu namukorera. Rero ndangije ndamureka telefone, numva ikiganiro cy'undi yagiranye n'uwo mudamu, bavuganye ibintu biteye isoni, ntavugira kuri kamera, usibye no kuri kamera no kubisubiramo twicaranye sinabishobora. Amubwira ibintu byinshi, amubwira n'ukuntu ataza gusura mama ngo cyetse ari nyina warwaye, nyina w'umugabo wanjye ngo niwe yaza kureba. Bahana na gahunda y'uko bahurira i Remera mu marogi ahari. Ibyo byose urumva ngewe navuye mu rugo nzi ko umugabo agiye kuryama, kumbe yaragiye mu kandi kazi. Rero ndangije numva ndumiwe, nkibyumva rero ndabyiyoherereza, ndavuga ntuye mugabo ntabwo ari bubimenye ko ibi bintu yiriwemo nabimenye. Ndavuga rero n'ubundi urugo ndurimo ruri mu manegeka. Uko niko nabyitekerereje. Na ya kontra yari irimo irarangira. Na ya kontra yari iri kurangira. Ikintu nakoze ni iki, nafashe rikodi ya wa mugore wundi uwo wacuruzaga imyenda, nzigira soneri, nyigira soneri muri telefone ye. Nyigira soneri, ndangije mpamagara. Nahamagaye wa mudamu, ndamubwira ni n'ubundi mama mwamwishe atarapfa, byaba byiza mu gitondo ufashe valise yawe ukizira hano iwawe ukaza hakiri kare, ni kuko ejo nge nzagenda ukaruba mutuje. Ni kuko ibi ngibi uri kunkorera ndibaza warabyaye abakobwa nawe bizabagaruka. Ni kuko wowe bishobora kutakugeraho ntariko abo wabyaye bizabagaruka. Cyane ko uri kumpemukira ndi no mu bihe bibi bikomeye. Umugore nimba yaribajije nyine aho nabikuye biramuyobera. Ngewe nsonga ubugari bwanjye ntegura ku meza, mbyutsa umugabo ngo aze turye. Ubwo nafashe ya telefone ndagenda nyishyiramo volume yose, nyishyira ku gataburete kari imbere y'uburiri. Ndangije araje arakarabye, akozemo itongi rya mbere. Urumva umudamu byamuriye mu mutima, aravuga ati uyu mugore umpamagaje telefone y'umugabo ni uruhe rukundo bagiranye ku buryo amubwira byose ibyo twiriwemo. Arahamagara, ahamagaye rero kuva muri saro ujya mu cyumba, ikiganiro cyose kiri pororonje urumva yaracyumvaga. Biramucanga. Ikintu yakoze muri iryo joro yarankubise. Ndamubwira nti n'ubundi wabonye mama aho ari naho agiye kujya, kuba namukurikira nta kintu bintwaye. Ni kuko n'ubundi gukomeza mbana nawe umbabariza umutima gutya byarutwa nuko nakwipfira. Ni rero wankubita mu rwiciro, icyo ushaka cyose wowe wumva ukikore. Nkiri aho ngaho
nahise mfata isahane y'idongo nari nashyizeho isosi ngiye kuyimukubita mpita ntekereza ko ashobora gukomereka akajya kwa muganga agakira ariko njye nkajya muri gereza. Ndavuga nti mpita nyishyira hasi, nayishyize hasi kuko numvaga none umutima wanjye waturitse, numva kuvuga nyine mbibashije. Ndamubwira nti n'ubundi ibi byose ni ibintu bimenyerewe, ni ibintu maze iminsi nihanganira. Mbere ho gato mama atarajya muri koma, uwo mudamu yigeze yamwandikira kuri WhatsApp, yaguze telefone ya WhatsApp smartphone, arangije arayinsigira, yari yaruhutse turyamye, arayinsigira, twari turi kureberaho indirimbo. Ayinsigiye WhatsApp ziraza ari nyinshi, ndangije kumwe umanura hejuru kuri WhatsApp ukabona abantu banditse, mbona ifoto iteye isoni, bintera amatsiko zo kuyireba. Ndebye neza numva noneho ndapfuye burundu. Nukuri kuvuga inzira umuntu aba yaranyuzemo nta cyaha kirimo, ariko bifasha abantu bamwe na bamwe bari guhura n'izo ntambara. Njyewe ndibuka ko nabirebye noneho nseka ndi njyenyine mu cyumba, numva mbuze icyo mvuga, mbuze n'icyo nkora, ndaturika ndaseka. Yinjiye mu nzu ndamubwira ni sheri, noneho ngwino nkubwire, nibyo mbonye aha ni agatangaza, noneho ndumva mbuze icyo mvuga. Arebye ya foto yamaze iminsi 2 atavuga, ategereza rero ko nanjye nzavuga bya bindi by'umujinya w'abagore, arabiheba. Ahubwo nge nkajya mwiyenzo nkambwira, sheri urantahanira iki? Sheri ndagukumbuye ngewe rwose, ndikumva nshaka ko dusohokana. Mbese nirirwaga mwiyenza ugira ngo agaruke muri mood, kuko noneho nari ngeze kuri etape numva ntashaka kuzongera kurakaranya nawe. Nagezeho ndamubwira nti rero ndabona tugiye kujya tubana nka mushiki na musaza, ni kuko ibintu byo kukurakarira nta kintu bimaze, ibintu byo kuba mbese naramubwiye nti ngiye kugutunga nk'umwana mfite mu rugo, wananiranye nyine kwa kundi umwana kunanira ukamurika. Ndangije rero nyuma nibwo ibyo bya mama byabaye, ankubita gutyo, ahita azamuka ajya kurara muri bisi zo ku kazi k'iwabo, atwara iniforume. Mu gitondo ndabyuka, mbere yo kujya kwa mama njya mu gasyata aho bakuru be bakorera, ndagenda mbumvisha za rekodi. Ndangije ndababwira ni ibibazo ndimo ntabwo yakabaye ari kumpemukira gutya, ari we muntu nshobora kuba nari mfite nsigaranye nawe, wakagombye kunkomeza, wakagombye kumpumuriza. Ni ibingibi ni ibintu bita byereka umuntu ko isaha n'isaha nawe atagukeneye. Bakuru be barahamagarana, bahamagara nyina, byose barabimubwira n'ibiki, bati ntago mama Christian ijwi twumvise ni irya murumuna wacu, nta wundi, ntago mama Christian yahimbye amajwi, niwe twiyumviye. Bamuhamagaye rero arabatuka, arababwira ati uwo mugore waje kubandega, ahubwo mumufate mumutunge nawe abo umugore wanyu. Nuko rero ndangije nkomeza kurwaza mama, nkanga kurara kwa muganga, mvuga ngo umugabo atazandega ko nataye urugo. Navaga kwa muganga saa 9 z'umugoroba, nkajya mu Nyakabanda gufata y'umwana wanjye muto, kuko kwa muganga ntibiba byemeye kwinjizamo umwana ukiri mutoya utagiye kumuvuza. Rero navaga CHK, murumuna wanjye hageze nijoro aje kuharara, nkajya CHK nkatega nkajya Nyakabanda nkajya Nyabugogo, nkataha muri Karembure. Urumva ni nkaho twageraga mu rugo rimwe saa 3 saa 4, nkacana imbabura nkajya mu byo guteka, yanataha ntanarye, ahubwo akaryama mu ntebe akarara ahamagarana na wa mudamu.
umwe wacuruzaga imyenda akamubwira amagambo ateye isoni ati ndagukumbuye nkumbuye kuryamana nawe nkumbuye ibintu donc byari nk'ibintu byo kumbabariza umutima gusa none warasigaye nabyumva yes yamushiraga muri oparireri nanjye nkarara mfukamye imbere ye musaba imbabazi bya bindi uvuga ngo urenzeho ubane n'umuntu akankubita ati genda ujye kuryama mu cyumba umwana wanjye ataza guhindukira akabura ibere mu gitondo tukazindukana kuko nazindukaga mu gitondo 11:00 nkamanuka nkajya gusiga umwana mu rugo nkajya sehashika muri icyo gihe rero satani yari yaransuye bikaze navuga ko bikaze kuko mama afatwa niyo paralize muri umunange yari yaraje gutindirwa ikiriro mu rugo nawe nibwo yarakimara kubyara arangije ahita arwara ibere rizamo ikibyimba umunsi bajyanaga mama kwa muganga CHK yahereje umudamu twari duturanye amuramuhereza ngo amumufashe wa mudamu akanda rwa ruhinja imbavu mu gihe rero hakiri urusaku akavuyo k'abantu kurujya n'uruza mama muto nabaye iki undi mudamu duturanye w'umushuti wa mama cyane ateruye umwana yumva arimo arana ahita ahamagara umugabo we bamujyana Kabusunzu bageze Kabusunzu bahita babohereza ku Muhima bageze ku Muhima baramufashije bishoboka imbavu zari we yagize ngo yazihwanyije ariko atazihwanyije buri uruhinja rurakomera amagufwa yarwo abameze ngo nka plastike rero muri umunange urumva yagiye mu bitaro byo ku Muhima na mama ajya CHK urwo rugamba rero narubayemo ibyumweru bigera muri 3 nazindukaga mu gitondo ubwo muri umunange akigera ku Muhima cya kibyimba yari afite cyahise kimenetse kibamo ikintu cy'icyobo kinini cyane bamuha ibitaro by'abakuru n'ibitaro by'umwana ndangije ubwo nukuvuga ngo navaga Kicukiro 11:00 nkamanukana n'umugabo cyokoza ntawuvuganaga n'undi ariko narabyukaga mu gitondo nkategura umwana nanjye nkitegura tukazamukana ntawuvugisha undi akagenda akazana imodoka tukamanukana Nyabugogo nkategeye Kimisagara izamuka mu rugo nageraga mu rugo rero nkahaha potage yo gukorera mama kuko twamuheraga mu mazuru bari baramushizemo sonde ni potage twashyiragamo nabyo ibiyiko bitarenga 2 n'amata y'inshyushyu we yarari muri koma rero muri umunange nawe nkateka ibiryo by'umubyeyi nkashyushya amazi n'ibikoma nkagemura ubwo mbese no kuvuga ngo abantu aba security bo ku Muhima bari baramenyereye bimwe byabo saa 2 baba bafunze nge niyo nahageraga saa 4 narinjiraga cyangwa se nkanabibasigira moti kankomezanya na CHK ibyo byose rero mbibamo nta muntu nshobora kubwira ngo amfashe kuko ninjye wari mukuru mu rugo murumuna wanjye unkurikira we yahararaga nijoro ku manywa akajya mu kazi musaza wanjye rero muto niwe wasigaranaga abana banjye mu rugo urumva we nta kintu nagombaga kumubwira gusa nawe icyo yamfashaga mu gitondo yarazindukaga agacana imbabura nkasanga yacanye imbabura yatetse amazi n'igikomo nanjye nkahagera nteka ibindi nkafata moto ku Muhima ihita inzamukana na CHK mbese nari naramenyekanye mu bamotari ninjoro rero nabwo nkataha nkajya gutekera wa wundi utari burye ibiryo nkabidepa mu kabati nanjye nangaga kubikoraho hashize nk'iminsi 3-4 ndi muri ibyo ngibyo byose mama yaramaze ibyumweru 2 muri koma aho yiviriyemo abaganga baratubwira ngo kuko muri icyo gihe badutegetse ko umuti wakagombye gukamuramo byibuzamo gake amaraso mu bwonko ngo uhagarara 1.5 miliyoni umudokiteri wabimbwiye icyo gihe arambwira ngo ubuse ngo murabona ubushobozi ngo ibi bintu nkubwiye ndamubwira wowe nyandikire iyo ordonnance n'umuntu mwitabaze mwereka ordonnance ni wenda binanire umubyeyi wanjye apfe
ariko nagerageje. Yabimfashijemo, ndangije mpamagara inshuti n'imiryango bose ndababwira amafaranga araboneka, wa muti turawutuma, niwo wafashije mama kuva muri koma. Rero mama kivamo baratubwira bati ntago yaguma hano kubera ko ari umubyeyi wanyu, muramucyura mujye mumwitaho mu rugo. Ati kuva muri koma bizasaba igihe kinini, kongera kumenya abantu, kongera kugarura ubwenge, bizasaba no kumwigisha ibintu byose. Rero niko byagenze, twaramucyuye, urumva yari akiri mubisi, ibintu byose n'ubundi byari kubimukorera, kuko abaganga bari batubwiye ngo kuko agumye hano ashobora kuhanduriramo izindi ndwara. Arataha rero, ndangije mba muri urwo rugamba, nkajya mva Kicukiro nkajya kureba mama, arimo arareba atavuga, ariko basi ukabona ko yanasetse, ukabona ko yanakumenye. Abantu bo yagiye abamenya bitinze, ubwonko bwe butaragaruka neza. Rero ibyo nabibayemo, ndibuka mama maze icyumweru avuye muri koma nibwo twatandukanye n'umugabo. Ibyo byumweru 3 byose byashize atavuga, atarya mu rugo, ibintu byose yarabihagaritse. Ndangije ubwo rero ahamagara abayobozi, arababwira ati njye umugore simushaka, sinkeneye kongera kubana nawe, ndashaka ko ajya iwabo. Ndamubwira nti nta kibazo, ariko ndavuge se ndataha mu rugo, mama ari pararize, murumuna wanjye niho ari, ndeba ukuntu ariho n'umwana wanjye mukuru ari, ndeba ukuntu nanjye ngiye kujyana y'ibindi bibazo. Numva ni ibintu bindemereye, ndavuga ni Christine kuva na kera naharaniye kuba intwari. Uyu mugabo kenshi yakunze kuvuga ko iwacu dufite amaze akodeshwa, abana be cyangwa umwana we adashobora kwicwa n'inzara. Ndavuga nti uyu mugabo nimusiga muri Kicukiro, twarayijemo n'ubundi afite gahunda yo kurongora, n'ubundi arahita ashaka umugore, umwana ntazamenya ngo abayeho gute. Donc nge narebaga ubuzima mu rugo uko bumeze, nkareba undi ukuntu azajya yirirwa atagaguza amafaranga, atanamenya n'umwana we, nkumva ko niyo namuhamagara ngo umwana ararwaye adashobora kubyumva ngo agire icyo akora, kuko yishyizemo ko iwacu ngo hari amazu akodeshwa kandi nta nayo. N'ubushamburete ni bya bindi by'inzu z'inyamirambo nyine bafunda agashamburete, n'ubushamburete nta n'irimo ikodeshwa 30 bazi, ni hasi ya 30. Ariko ndashimira Imana ko basi zifasha mama akagura wenda uwo mufuka w'umuceri cyangwa n'amakara agateka. Rero nyuma nibwo naje kubitekerezaho, mbitekerezaho ndavuga ni nta mpamvu yo kugira ngo uyu muntu uwa mbere twarabyaranye arantererana, umwana we ntiyamumenya ntiyagira gute, none n'uyu wa kabiri nawe biba uko nguko. Numva simbyakiriye, ndamubwira ntugomba kubanza ukama amafaranga y'indezo, ni kandi uyu n'umwana ugoranye, ambaza yo nshaka muri abo bayobozi. Ndababwira nti agomba kujya mpa 30 kuko ahembwa amafaranga menshi, nkita ku mwana we. Ibyo rero yaje kubyemera, aravuga ati ndaje njye kuyashaka ubundi umviraho. Ubwo buri kwese agomba kuyatanga. Yego, arabyandika. Ndangije ndibuka ko icyo gihe yampaye 40,000. Abimpaye ruguru yaho twari dutuye hari shamburete. Ndavuga nti nzi umwuga wo gusuka. Ikindi cya kabiri, numva muri njyewe ngomba kwirerera umwana nta bibazo ngiye guteza mu rugo, kuko narebaga nkabona mu rugo baramfashije bishoboka ku mwana wa mbere. Ndeba ukuntu
ngiye no kongera kugerekaho umwana wa kabiri, noneho mama ari pararize, ninjye wakagombye byibuza kuba hari ikintu ndi gukora, ndi kwinjiriza mu rugo. Barumuna banjye nkabona imibereho nabo ubwabo bitari kuvamo, ndareba turasubira mu rugo, noneho mpasubiye n'abana babiri nkumva n'izindi sharije. Ndavuga muri Kicukiro ndahafondera ubuzima, njye nsuka nishyura inzu, njye nsuka nkorera amafaranga yo kurya, ayo ngo 30 azajya mpaya buri kwezi, njye nyishyura inzu. Niyo plani nahise mfata. Ndangije umuntu ahita ndangira chambrette yari iri ruguru yaho ngaho twari turi, ndavuga nti ndebane nawe, kuko numvaga ari agasuzuguro. Ndavuga nti ndebane nawe basi n'umwana nazajya namukenera, cyangwa se umwana nazajya, kuko numvaga ko uko biri kose basi azajya nagira n'impuhwe z'umwana. Nicyo nabikoreye rero, nkodesha hafi aho, anshakira imodoka yo kunyimura. afite gahunda, ampamagariza imodoka aranayishyura. Ndangije umushoferi araza mpakiramo ku manywa y'ihangu ngo nsubire mu rugo iwacu, ndabimwemerera. Amafaranga yampa mu ntoki, n'umushoferi amuhereza 10,000 byiwe byo kungeza mu rugo. Tugeze hejuru i Nyanza, inzu nayo namaze kuyibona, ngira umushoferi nti rero ntabwo kinjyanye, dusubire inyuma, hari inzu nabonye ngiye kwimukiramo, ni hariya ku muhanda. nawe umuvunnye amaguru? Mba muvunnye amaguru, ampa 5, ndamubwira ni nawe twara 5 n'ubundi nayo ubuginga, kuko numvaga ari amafaranga y'ubusa nyine. Arangije arankundira, tukimanuka tugiparika, abantu bari kunkuramo ibintu babinjyanira muri ya nzu. Umugabo abaraje aje kuri botike zaho ngaho, atungurwa no kubona bari gukuramo ibintu byanjye babijyana mu kindi gipangu cyari ruguru yacu. Rero byageze ku mugoroba yarangije gushaka inzu yo kwimukiramo. Kuva imbere Umushoferi umwe arampamagara, bari kumwe, arabimbwira, ampa makuru yose, ambwira n'ukuntu agiye kuzana imodoka yo kwimuka. Arambwira ati mama Christian, ati kano kazi dukora niyo atagufasha, ariko ukamenya byibuza na adresse yaho ari, ku buryo niyo umwana yagira ikibazo wamuzana ukamumujugunyira, kuko niwe ufite akazi. Kuko uko biri kose ntago yakwanga kuvuza umwana wabona yarembye. Uwo mushoferi nawe yambere, buriya ntago abantu bose bakwanga. Umuntu ashobora kumva ibyawe bakabifataho bitandukanye, ariko hakavamo umwe ubona ko harimo iby'ukuri. Kuko nk'abo bashoferi harimo abamugiraga inama nziza zo kubaka, akagendera muri babandi bamugira inama zo gusenya, kuko bo bari baramufashe bamuha izo nzoga, bakorana ibyo bigare byabo, ariko abandi bamubwiza ukuri ntabaha agaciro. Rero uwo niwe waje kubimbwira. Bigeze ku mugoroba, mpeka umwana, nshyiraho agashuka, ndakomeza. Ndangije mfata moto, ndayibwira ntidukurikire iriya modoka igiye gusohokamo hariya. Ndibuka ko twayikurikiye, iramanuka hano ku kademi, aho ikase dukataho. Ndangije ndahabona, mbona n'umuryango yinjiyemo bari gushyiramo ibintu, kuko mu gutandukana kwanjye nawe akabati n'ibiki byose namubwiye ntabyo nakwikorera, kuko iwacu birahari ibyo ngibyo, ntacyo najya kubimaza, naho najya byaba ari ukwiteza abajura. Nti nawe uzabigumane kuko ni ibyawe, kuko numvaga kuba ntandukanye nawe amagara yanjye akiri mazima ari iby'agaciro, kandi nkumva muri njye nifitiye icyizere cy'uko ubuzima bwanjye buzakomeza. Rero byabaye aho, bigeze nijoro mwandikira message, ndamubwira se ruriya rutoki wagiye kwihishamo niba rukwiciramo bizagenda bite? Bya bindi nyine by'abagore by'agatima kagikunda umuntu, numva mugiriye impuhwe. Nyuma y'iminsi nk'ingahe yaje kurwara, nkajya nteka nkamushyira ibiryo nk'ubijyanye kwa muganga, nkamushyira ibiryo iwe mu rugo. Buriya indaya nta kindi ziberaho. Indaya mukundana ufite amafaranga, ariko iyo utayafite nta gaciro uba ufite.
kuko uwo munsi dutandukana ndibuka ko namwandikiye message ndamubwira nti agahinda n'umubabaro unteye ntiwibuke bwa mbere dukundana ukinsaba gukundana nawe nakubwiye ko mfite urwobo runini rwabaye umukara nkusaba ngo nimba ufite itaka ryo kuzuzamo uzaryuzuza ariko ntuzigere na rimwe wongeramo ibindi bikomere. Ibyo bintu urabinyemerera. Ikindi cya kabiri unjugunye nk'imbwa, unjugunye nk'umuntu udafite agaciro. Ntinakagombye kuba unyubahira yuko mfite n'umwana wawe. Ntari ku gisaha ari umwana wawe ari nanjye tubaye inzererezi kandi uhari. Ntariko ntibi byose nta kintu bintwaye, nta nicyo bivuze, ni gusa icyo nzi neza nuko nta mahoro uzigera ugira. Rero muri icyo gihe byari binkomereye cyane kuko numvaga n'akazi kari kamaze no guhagarara. We yararwaye nkajya murwaza. Yararwaye icyo bwo? Yari yararwaye malariya. Kuko nkimara kumwandikira iyo message mubwira ngo nta mahoro azigera agira, ndamubwira nti uyu mwana agiye kwicwa n'inzara uhari uri papa we, wamwitagaho byibuze ugatahana na yawurute yiwe. N'iyi saha agiye kuzira inyifato mbi yawe, imyitwarire mibi yawe. Ntariko Imana izamufasha ni kandi izamurera. Ntise ubwa mbere bimbayeho, ni kandi ibyatambutse nibyo byari bikomeye kuruta ibi. Numva mfite muri njyewe kurwanira ishyaka umwana wanjye, ntagiye guteza mbuti yaje mu rugo, kuko mu rugo umwana wa mbere baramfashije bifatika. Numva rero noneho kubana mama hararwaye ari ukujya gukoreza barumuna banjye undi mutwaro. Numva rero mfite ishyaka ryo kwiyubaka. Ndavuga nti namwandikiye message mubwira ibintu byinshi, ndamubwira nti nta mafaranga uzigera ubona y'umunezero turiho nabi. Donc namutongereye ibintu byinshi kubera intimba nari mfite n'agahinda. Narebaga ubuzima ngiyemo muri chambrette, natekereza ko no kurya ndi kubona ari ikosi, kuko ubwo hashize nk'ukwezi asezera muri ka kazi yakoraga, aragasezera. Yararyamye atinda kujya mu kazi, bamuhamagaye arababwira ngo akazi kanyu ntako nkikeneye. Ndibuka ko yamaze nk'amezi 5 ane adakora, ari njye umutunzi, ari njye umutunzi. Kuko nabonaga abakiriya bo gusuka, nahise mpamagara abashuti banjye. Ninjiye muri ubwo buzima nahamagaye abashuti banjye najyaga nsuka mbere ntarabana nawe, kuko maze kubana nawe yarabyanze ko nkora. Mpamagara abashuti banjye nkajya mbabwira nti mujye mumpamagara nze mbasuke, ibintu byarakemutse. Nuko rero Imana impumugisha, nkajya njya kubasuka nkatahana 5, uwo nsutse nkatahana 8, 10. Ndangije ubwo mbona sinashaka umukozi, umugabo atari gukora. Nkamuhamagara nkamubwira nti ejo ntinzazana Christian mwirirwane, ntifite umuntu nzajya gusuka. Akabyemera. Nkajyana umwana. Ubwo natekaga mu gitondo nkashyira mu gisorori, narangiza n'amata nkashyira mu gatiremunsi gato ka litiro nari naraguze, nkashyiramo, narangiza nkapakira umwana nkamujyana nkamumushyira aho yabaga. Bimwe rero bavuga ngo umugabo n'umugore ngo babanye ngo bashobora kudasubirana ariko bakagira urundi rukundo bagirana, njye ntarwo nigeze mugirira. Nta zindi santima nari mufitiye, kuko yari yarambabaje kunkubita mama ari muri koma. Cyo cyambereye insikamutima. Ejo bundi 2018 nibwo namubwiye ngo narakubabariye. Twaratandukanye 2015. Nibwo namubwiye nti narakubabare n'Imana izakubabarire, ni kuko njyewe nta rubanza nkigufiteho, ni rwose uzanashake n'umugore nta kibazo pe.
ntindakubohoye nta sezerano rihari. rero ndibuka ko najyaga gusuka naza nimba nakoreye 8 nkamuha 3 nkamubwira ngo unywa amata, ariko nabaga mbizi ko atari amata muguriye ahubwo ari ibyo kurya ashobora guhaha agateka akarya kuko yaritekeraga. Najya gusuka natahana 10 nkamusigira 5. rero atangira kujya abwira abantu ngo mama Christian burya ngo azi gukora ngo afite amafaranga, donc nayamusigiraga gutyo wakumva ko nshobora kuba nakoreye ari yego. rero bikomeza gutyo akajya rero umwana akamusigarana nkamunyuraho nimugoroba ntashye. muri ibyo bihe rero naje kuva Kicukiro njya kubigahanga, ubuzima bukomeje kunsharirira, ariko nubwo bwanshaririye hari intego nari narihaye muri nge yo kutazasambana, kuko naganiraga n'abantu bakora uwo mwuga cyangwa se abagore bari gushukika muri ibi bihe, ukumva n'umugabo baryamanye ntiyamurengereje 5,000 kandi ukumva uragenda gukorwa ukaba wacyura. nge rero numva nagasuzuguro. buriya umuntu wigeze yasengaho ntabwo apfa cyane, ntabwo apfa ngo arambarare. nge narasenze, ndibuka isengesho narisengeye mu nzu nari ndimo, nimukiye muri igahanga, nimukiye mu nzu y'ibihumbi 10, icyumba na saro y'ibyondo idapavomye itagize gute, idafite ikintu na kimwe, gusa yari irimo umuriro. yari umukecuru nawe wambereye imfura, n'iyi saha ni inshuti yanjye magara, ajya naza gusura mama, twabaye nk'abavandimwe. nagiye kuba kuri uwo mukecuru nahamaze 1 mwaka n'igice, inzu ye kuyishyura najyaga gukora nk'ayo mafaranga nk'uko, nkaza nkahita muha nka 5, ubutaha nkazaza nkamuha nka 4. nta na rimwe nigeze mwishyurira amafaranga y'ukwezi kose. ndangije uwo mukecuru nimukiye muri gahanga, mpafondera ubuzima, nkajya nsuka abantu, ubuzima bukanga, nkasukira 5, nkasukira 2,500. nta mafaranga asubizaga inyuma, ntayo nasubizaga inyuma, kuko nangaga agasuzuguro ko kuba naryamana n'umuntu akampa 2,000 ntari burye byibuza n'icyumweru. nicyo gisuzuguro nangaga. naravugaga nti byibuze urakabikora nk'ibyo umuntu aguha nka 20 ukavuga uti ngiye guhahamo basi n'ibyo n'icyumweru. nge rero nkumva 2,000 3 nkumva nagasuzuguro karenze ibindi. ndushaho rero noneho kwegera Imana, nshaka inshuti zisenga. nibwo njye bugaruka mu murongo neza, numva nshaka gusenga muri nge, kandi n'injoro nanasenga narira, nkumva Imana amarira yanjye yayumvise, nkayibaza imibabaro ndimo, nkibaza nimba iri donc nkayibaza uyu munsi nkarya nkabona impaye icyo kiraka, nkagenda nkagikorera. arangije rero umwana agize imyaka 2 n'igice yaje kunshakira umukozi, kubera ko yabonaga muri cyagiye namumusigiraga ko mbona amafaranga. arambwira ngo nzashaka umukozi ngo azajya amwishyura, kuko muri icyo gihe yaje kubona akazi mu yindi kampani. arangije arambwira ngo azajya yishyura umukozi ngo mushake. icyo gihe nashatse umukozi w'ibihumbi 7, nkajya nsaguraho 3. umwana ambera imfura, twamaranye amezi hafi 8, nkajya mumusigira. Christian wanjye namuguraga yawurute n'uwo mwana nkamugurira yawurute kugira ngo amusigarane neza. nta kintu naryaga ngo mwimi, namufataga nka murumuna wanjye kugira ngo anderere umwana neza. kandi niyo nabaga ntahari bajyaga mu nzu bakaryama. pana bya bindi byo kuvuga ngo umukozi yirwazererana umwana, yajyaga kumuzana ku ishuri, ubwo papa yari yaramushyize mu ishuri. rero kugira ngo ubwire umuntu ngo umugabo ntimwumvikana, ubwire umuntu ngo umugabo ntituvuga rumwe, abona ari kwishyurira umwana ishuri ufite n'umukozi amwishyura, ni ukuri ashobora no kukwima n'1,000
avuga ati umugore ni umutesi ahubwo. umusazi urumva ni urugendo rutoroshye rurimo Yego. wongeye urumva ubu munsi uri wenyine Yego, imyaka 6 irashize. uri wenyine kongera gutangira urugendo rwo kwiyubaka, kongera kuvuga ati byibuze uyu munsi meze gutya kubera amaboko yanjye. Ya muri icyo gihe ndibuka ko maze imyaka 2 Gahanga nibwo nabonye akazi mu bazungu Kimihurura. Nabonye akazi, umwana mujyana mu rugo, mama nawe yari yaragarutse, ubwonko bukora, amenya abantu, avuga, n'ubu aracyari pararize, nuko ubushobozi bugenda bubura baratubwiye ngo pararize ye bayivura. Korera makine Kumukoresha makine twasanze ari ibintu bihenda. Mu mbaraga zanjye nari mfite na barumuna banjye twarabigerageje nk'amezi 5 ariko biratunanira kubera ko biba bisaba kumutegera, kandi n'ubu tujya muri za controle z'umutima, biba bisaba buri munsi buri kwezi gutega taxi vatiri mujyana ikamugarura, imiti bamwandikira, ibintu nk'ibyo. Rero tubona no kubihuza n'amakine ari ibintu biri hejuru. Rero muri icyo gihe njyewe nibwo niyubatse nje mu kazi mu bazungu, umwana mujyana mu rugo, ndavuga ntuko biri kose abana bari mu rugo kwa nyirakuru nzajya mbasapotinga, amafaranga nzajya mpembwa nzajya nyabahahiramo mu rugo, kuko numvaga noneho byo mfasha ubuzima. Burya iyo ufite ikintu kikwinjiriza ku kwezi, ikintu cyose uratinyuka. Urumva kuba muri Gahanga nangaga kuzana undi mutwaro w'umwana mu rugo nta kintu nzinjiza, ariko kuba ko nari mbonye akazi numvaga ko nzajya ngura basi n'uwo mufuka w'umuceri n'amakara, wenda n'utundi tuntu ku ruhande. Rero niho natangiriye ubuzima. Ndibuka ko nagiye gusengera aho bita ku Muyumbo, umanutse ujya za Bugesera, umumama umwe arambwira ngo Imana iguciriye akagezi ko kutazongera kurarurira, ko kubuhagaritsa amaganya imbere y'Imana. Akibimbwira nta minsi yaciyemo nibwo ninje muri ako kazi ko mu bazungu. Ni ukuri nahembwaga amafaranga make, ariko nyine ishuri ry'Imana riba ari ishuri, ntago wagaya manu y'Imana iguhaye. Bampaga amafaranga atari menshi cyane kandi atari na make cyane, ariko akamfasha, kuko nahakoraga mpaba numvaga ari ikindi gitangaza Imana inkoreye, kuba mu bazungu kandi n'abana banjye bakaba bari ahantu hari sekirite nizeye. Rero nahakoze mu bazungu, nahakoze imyaka 3, 2 n'igice. Nibwo nahakoze, ni naho Imana yanyambikiye imbaraga. 2018 umugabo asa nk'agarutse ngo dusubirane, ni naho namuhereye imbabazi, kuko nari maze kongera kwinjira neza mu murongo wo gusenga. Maze kwinjira neza mu murongo wo gusenga, Imana impishura ibintu byinshi. Imana imbwira urwo rupfu yandinze ku iseta mbyara, imbwira ko mabuko yari yantegeyeho ngo mpate ubuzima. Imana impishurira ibintu byinshi cyane bitandukanye. Rero niho nongeye kongera gukunda Imana bundi bushya, mpita mbona ko mbaye nka Yobu, inkuye mu rupfu. Mu buzima bwose nari mbayemo mu myaka ingahe, ko ryari ishuri ry'Imana iri kugenda inzamura. Rero mu bazungu narahabaye, Imana iratangira imbwira ko igiye kuhankura, kandi izahankura neza nta bibazo ngiranye na nyiri mazu n'abo bazungu. Corona rero nibwo ijemo, abazungu baragenda, bagiye ntibagaruka. Bakajya bampemba kuko nabacungiraga ibintu byabo bari barasize. Rero muri ubwo buzima nari ndimo mu bazungu, Imana imbwira ko igiye kuhankura, impaye igishoro cyo kwikorera, kuko kuva na kera numvaga mfite ishyaka n'inyota byo kwikorera. Rero ndikorera mu bazungu. Urumva abazungu baragiye ntibagaruka muri iriya covid ya mbere irangira. Inzu bayishyira ku isoko, abazungu bapakiza ibintu byabo barabitwara. Ndangije muri icyo gihe
nibwo Imana yampuje n'umuntu w'umumaro wo mu gihugu cyo hanze, kuko muri uko kwa karindwi nibwo nagiye kuri Zaburi, nibwo nagiye kuri cano, numvaga ntazi ibyo ngiyemo, numvaga ari ukuvuga ubuhamya nkitahira, nkumva nyine ab'Imana iri bukize imitima, ab'Imana iri bukomeze imitima, birabari ibyo, ariko inzira z'Imana zirenga igihumbi. Uwo muntu rero namugiriyeho umugisha, kandi nzi neza ko aho hari mpora musabira umugisha, kuko yambereye inshuti, nawe numva yabaye inshuti magara mu buzima bwanjye. Buriya njye nkunda guha agaciro akantu kose k'umuntu, ikintu cyose ngiha agaciro cy'umuntu bitewe n'uburyo cyajemo. Rero uwo mupasiteri namugireho umugisha, yarambwiye ngo numvise ubuhamya bwawe buramfasha, ndumva nagufasha guhindura ubuzima. Yampaye amafaranga atari make, arangije ambwira, ndavuga nti reka nshinge resitora, kuko numvaga ariyo yagenda, n'ibi bya korona nabonaga bisa nkaho birangiye. Nshinga resitora, ambwira bije yose ndayikora, ndayimuha. Nge rero numva ni ibintu bitabaho umuntu kubwira ngo kora bije y'ibintu wakora, umpereze nikorera ibyanjye byoroheje, nyine bya bindi byo mu biryogo biciriritse. Icyo gihe ndibuka ko namuhaye liste y'ibintu bitageze mu 200,000. Arambwira ati hoya, ongera ukore bije y'ibintu runaka, materiyeri wakenera zose uzandikeho n'amafaranga byagusaba. Nabaye nk'umuntu ucanganyukiwe, hari ukuntu usoma message ukajya wibaza nimba ari wowe bayandikiye cyangwa yayobye. Ndibuka ko nitabaje icyo gihe musaza wanjye yize ibintu bya kontabilite, naramwitabaje ndamubwira nti ibi bintu wabinsobeye neza, niko nshobora kuba hari ntari kubona. Arambwira ati kora bije y'ibintu ushaka gukora wamubwiye umwoherereze. Ndibuka ko icyo gihe napanze ibintu bya restaurant, nshyiramo amasafuriya, amabase, ibintu byose bikenerwa, bigwa muri miliyoni mu 900,000 na ubwo twabara ko ari miliyoni. Ndangije ndayimwoherereza, ariko nyimwohereza ndi gutitira, mvuga ngo arahita avuga ngo uyu muntu w'inyamirambo yifuje yishyize hejuru. Numva mfite ubwoba nyine, urumva miliyoni n'ubuzima mvuyemo, nta n'ibihumbi senkani ndafata mu ntoki. Numvaga nyine ari nko kunyinisha, numvaga ari ibintu ntamenye ibyo ari byo. So rero nihuse yarabyakiriye, anyohereza amafaranga bwa mbere 600,000 byo kugura firigo, kugura intebe, amakontwari, ibintu nk'ibyo. Si ukubabeshya, Pasi yayohereje nka saa 8 z'ijoro, nkajya mbara nkabona ni miliyoni 60. Ubundi nkabara nkahera kuri 60, 600, ibihumbi 600, mbara amazero nkabona ni menshi. Ndacanganyukirwa neza, mpamagara musaza wanjye, nkora copy screenshot, ndamwohereza, ndamubwira nti va mu bitotsi umbarira aya mazero, njye ndi kubona nacanganyukiwe. Hari ibintu Imana idukorera ukibaza nimba ari wowe bikakuyobera. Yarambwiye ngo ni 600,000. Ndangije numva ndacanganyukiwe. Mobile money duturanye namuhamagaye nka saa 10. Ndashaka kubikuza. Ndashaka kubikuza. Nurabona 600,000. Arambwira ati ayo sinayabona mu myembe pe. Atayo sinayabona, ati cyeze mu gitondo ninkora forode. Bira bintu byabo bayashaka nyine. Ndangije mu gitondo mbandirukanse mu mujyi nguze firigo, ntangira kugura materiyeri nyine zose. Nkavuga, ariko nabwo nkavuga siyo n'umuntu, nkumva nyine ni ibintu bitabaho, nkatitira, nkajya ndeba buri segonda ngo ndebe ko ya mafaranga atabaye ibipapuro batantuburiye. Donc byanteye ikintu. Gusa naje kwicara ku munsi ukurikiye, ndira amarira menshi mu cyumba nari ndimo,
ariko ari amarira atarayagahinda y'ibyishimo y'umunezero. Ndavuga nti Mana, gute ngewe Christina ushobora kuba wongere kungirira icyizere ukampa umugisha wawe. Numva ni ibintu nibajijeho, numva nyine ngiye kuba Bill Gates. Urumva gufata amafaranga nkayo aje cash ni amafaranga menshi. Ndangije rero restaurant narayikoze, buriya tugira inshuti nyinshi ziduhagurukira. Barampagurukiye barandwanya, bibaza ukuntu nkize kuko Imana muri ibyo bihe yajyaga imbwira ngo izananyambika. Yego sinari nambaye nabi, ariko nambaraga akenda kanjye kameshe nkasa neza, Imana ikambwira ngo nzakwambika. Rero Imana yagiye impa imyenda. Ndibuka ko indi cano nakoreyeho ari naho haviriyeho intambara zo kundwanya. Benshi dukorana ivugabutumwa ntago bijya bintera ubwoba bwo kubivuga kuko ndabizi ko ni urugamba kandi turi kumwe n'Imana. Njye njya nkunda kubwira abantu ngo ndi kumwe na Yesu, ibyo we wakora nta na kimwe byankoraho, usibye ko byantinza mu nzira, ariko amaherezo nzagutsinda. Rero baransuye, bansura mu kazi, bansiga bahahumanyije. Nari mpamaze ukwezi n'igice aho nkoreye. Abo bantu musengana? Yes, ni bene data tubana mu murimo. Manze ntabakure koko? Ntabakure cyane ko no kuri izi cano bazikoreraho, sintinya kubivuga kuko nabo bariyizi. Na abantu batatu, na akazu k'abantu batatu. Rero baje kundoga. Uwaje kundoga yaje asanga harimo abakiriya kuko nari ukwezi n'igice nari mpamaze. Uramaze kwigarurira? Nari maze gufatisha. Imana yari maze kuma umukiriya, umugisha w'abantu. Kuko nakiraga abamotari mu gitondo, bino byabo byo kubatekera amaboyiro mu gitondo saa 3, ibihumbi 20 cyangwa 25 byanjye nabaga mbifite mbyicaranye. Nabaga mfiteho nk'inyungu y'ibihumbi 10 yanjye, nashoye 15. Rero yaje kunsura uwo mwene data, maze iminsi nakiriye imvugo y'Imana, ihumure ry'Imana ryo kunkomeza, imbwira ngo nkurinze igikombe cy'uburozi bwo kukuroga ugahita upfa. Kandi nta bandi bari babikoze. Imana irambwira ngo baraguhagurukiye kuko babona ko ubakiranye mu isegonda rimwe. Amashyari n'inzangano birahagurutse, ariko komera, nkwambitse imbaraga kuko ndi kumwe nawe. Ni njye wabiguhaye kandi nzemera ko binagenda, ariko amahirwe nzakuremera amashya ya kabiri ntawe uzayakoraho. Rero sinjya ngira ubwoba kuko Satani nta mwanya njya muha. Ndabizi neza ko ibi ndi kuvuga n'ubundi ariho urugamba ruzabyukira kwa. Rero ntibijya bintera ubwoba kuko mpora ndi tayari. Umusirikare ku rugamba ahora yambaye intwaro zose. Rero baraje babikora uko, baratongera. Ku munsi ukurikiye nteka litiro 3 z'amata. Natekaga litiro 15 ku munsi z'amata. Iyo nabaga hakonje cyangwa tutakoze neza natekaga 7 z'amata. Natetse litiro 3 z'amata zirirwa muri teremunsi. Ntihambaza n'umuntu n'umwe ngo ni iki kiri muri iyo teremunsi. Ku munsi wa kabiri ibiryo byose ndabitanga for free. Ndabitanga, njya kuri konti mfata andi mafaranga, ndaza ngo ndi gukora muri business. Numva ko ari igihombo kije ntari gusobanukirwa ahantu giturutse. Ndangije ku munsi wa 4 numva ndacanganyukiwe. Nta muntu uri kwinjira. Abamotari shwishwe bose baragiye. Inzu narayishyuye amezi 3. Numva ndacanganyukiwe, nibaza ibintu ibyo ari byo. Hari abantu 2 nahamagaye, ndababwira nti nkeneye ibihe byo gusenga.
ndumva nshaka ko muza mukansengera aho hantu ndi mukahasengera nkamenya amakuru yaho. Numvaga nshaka kumenya amakuru y'ibintu biri kumbaho. Buriya biba byiza iyo tubajije ijuru rikaduha amakuru tuba tuyafite yizewe, kandi bitewe n'ibyo turimo byanga bikunda tuba tubona ko ari amakuru y'impamo. Kwizera k'umuntu nta kundi nuko wizera ibitariho ukabibona, ukizerera mu buntu wahawe n'Imana bwonyine, bukaba ari bwo bukubeshaho, bukwakira kwakira ibintu biri kukubaho. Natekereje kuri uwo muntu, kuri uwo mupasiteri, ndavuga nzamuhera hehe mubwira ngo nahombye, nzamuhera hehe mubwira amafaranga arenga miliyoni 3, numva ni ibintu bitaba mu kwezi n'igice, nta n'inyungu byibuza iri kuri konti mvuga ngo nakize amafaranga ya nayo. Naracanganyukiwe. Abo bantu baje bakihagera bo ubwabo bahise bambwira ngo dore ngo baratongereye guturuka hano kugeza hariya, ko nta muntu ugomba kongera kwinjira hano, tutaranasenga ngo tujye mu bihe byo gusenga, kuko ibikoresho nabishyize ku isoko mbura abakiriya, bakajya baza bakampa amafaranga atanageze mu cya kabiri cyayo nabiguze. Nka firigo nayo naguze y'R5 barazaga bakampa 60 70. Donc ibintu byose byabaye bibi, na kontwari nakoresheje amafaranga nayikoresheje bampaye 15,000, nta n'icyakane cy'amafaranga nayikoresheje, kuko cyo icyo gikontwari nabonaga cyo nta hantu nta nakimukana. Rero Christine mba ndatashye, mba mvuye mu kibuga aho ngaho. Kuhava byabaye Imana, kuko nabwiye Imana nti nimba bimeze gutya, nimba bandoza ukabyemera, ukemera ko bigenda, mu mutima wo kubyakira, umpe n'umutima wo gukomera, ntegereze andi mahirwe yawe wambwiye. Rero uwo mupapa, uwo mupasiteri, naje kumwandikira musaba ko twazaganira, twazavugana, cyane ko buri abantu bo hanze umwanya wabo bari muke. Arabinyemerera, ndamuganiriza n'ikiniga cyinshi n'agahinda n'umubabaro kubona ibintu bigenda ubireba. Ndangije musaba basi ko yanyumva akampa ubushobozi, ubundi bufasha bwa nyuma bwo kuva aho ngaho, kuko n'inzu nayishyize ku isoko mbura umukiriya. Uyikodesha kandi warayishyuye? Narayishyuye amezi 3. Rero byabaye ngombwa ko umukiriya namubonye hasigayemo nk'iminsi 10, niyo twabaranye arayampa ndahamuha. Muri uko kuhimuka rero nimukiye ahandi munsi yaho, ihe icyumba na saro ariko ho narahageze n'ubundi biba bya bindi. Buriya bajya batubura bagashakisha mu zindi nzira. Telefone yanjye nuko izimije, nakaberetse ifoto cyangwa nzaza ubutaha nyizanye kuri 24 z'ukwa kabiri ejo bundi muri uyu mwaka. Bandoze gupfa ntonyoka umubiri, ntonyoka umubiri wose. Mpamagara umupapa umwe twasenganaga, ndamubwira nti nkeneye amasengesho, ni kuko ibintu ndi kunyuramo birakomeye. Iyo amafaranga yose aramaze gushya mu Yego, yose amaze gushya. Uwo mupapa ndibuka ko yansengeye kuri telefone, arambwira ngo Imana yamubwiye ngo nubwo bije, nubwo bari kubyoherereza umufiririzo, ngo bari gukoresha ifoto yanjye, ngo bari gukoresha ifoto yanjye n'amazina yanjye. Rero Imana irambwira ngo ibirinze kugera ahagaragara. Nuko uwo mugabo yambwiye ngo Imana ibirinze kugera ahagaragara, ngo kandi nyuma y'ibi ngibi Imana iguhaye ubundi buzima. Numva ndabyakire buri mvugo y'Imana. Ejo bundi ubu turi mu kwa 4, no kuvuga ngo haciye mu kwezi kumwe. Rero sinjya nkunda kumenyera imvugo y'Imana iteka ryose, nyiha agaciro.
yabimbwiye gutyo numva nongeye kwizera, numva nsubijwemo imbaraga, numva nizeye ko Imana ivuganye nanjye n'ibisigaye izabikora. Nararaga nirirwaga nambaye hari udupinjama tuba tworoshye, nitwo nirirwaga nambaye amanywa na nijoro kugira ngo atagira umuntu ubimenya. Ego nirirwaga nifungiranye muri iyo nzu, abana bari bari mu rugo kwa mama, nararaga nshya nkirirwa nshya umunsi wose mbyumva. Byari ibintu urabona kuno amavuta gutarukira ku mubiri hagatutumba, byazaga bimeze gutyo, bikandya noneho n'ibintu wanashima ngo uvuge ngo basura bishima byorohe, byarandyaga nkirirwa nihungiza nkarara nshya. Imana rero ni igitangaza. Imana sinzi ukuntu nayivuga, mba numva ntazayivaho, mba numva nzayinambaho. Ku munsi ukurikiye wa 4 ibyo bintu mbirwaye, wa wundi waje kundoga yaje kunyandikira kuri WhatsApp. Waramumenye? Yes, naramumenye kuko Imana yanampaye amazina y'abo bantu babikora. Amazina imbwira n'icyo ndi kuzira. Ndangije aranyandikira kuri WhatsApp arambwira ngo Kristi bite ni byiza, ngo shanga udusengere, ngo baturoze turi abantu batatu, ngira ngo nawe nanabyumva azahita bimenya. Arambwira ngo baturoze turi abantu batatu, ngo udusengere, ngo ubumba mu nzu sinsohoka. Umugabo n'umugore? Ni umugore. Ako kanya mpita numva ijwi rimbwiye ngo ari kugira yumva amakuru yuko ibyo bari gukora biri gukora, mubwire ko Imana nayo izabagirira neza. Nuko byahise binzamo, mpita mwandikira, nta bintu byinshi namubajije, namubwiye ntiyo Imana ibagirire neza. Ibyo gusa. Kuva icyo gihe kugeza iyi saha ntarongera kunyandikira. Naramwihoreye, kandi yari wa muntu buri munsi uhora unyandikira umbaza amakuru, umbaza ukomeze, ashaka ko dusengana, ibintu nk'ibyo. Ariko Imana ntibyemere ko mpura nawe. Ubwo rero muri icyo gihe nibwo bwakeye Imana impa amakuru neza arambuye, mpita nsanga Imana ari igitangaza. Urumva Imana yari yarambwiye ko ari akazu k'abantu batatu bampagurukiye, uwo nawe anyandikiye ambwira ko babaroze ari abantu batatu. Mba numvise ni amakuru afatika. Ndangije mpita fata ibihe byo gusenga, ninjira mu bihe byo gusenga. Umubiri kubabaza kuri urwo rwego? Ego byarambabaje muri iyo minsi, ariko Imana impa umuti. Umuntu wansengeye icyo gihe yarambwiye ngo Imana irambwiye ngo ukoresha amazi n'umunyu, ibi duteka, umunyu usanzwe, atujya uwoga mu mazi y'akazu yazi. Ubwo bubabare noneho? Narabikoze bikandya, ariko nkabikora. Ndangije nyuma y'iminsi nk'itatu bya bintu biruma. Bimaze kuma, niyo foto mfitemo hariya muri telefone. Bimaze kuma nibwo uwo mupasiteri namwoherereje nyine iyo foto, mwereka ukuntu nabaye muri iyo minsi. Niwe wandangiye umuti, arambwira tuzajye muri farumasi ubaze umuti uyu n'uyu wumva ukuntu ugura. Nagiye kubaza nsanguragura 5,600, ndawugura. Nawisize iminsi itarenze 3, umubiri wanjye uragaruka. Rero kugeza iyi saha nta yindi mikorere ndongera kubona. Ntegereje imvugo y'Imana kuko ndayizera, nzi ko amahirwe yambwiye ya kabiri atazapfa ubusa, kandi nkomeje kuyizirikaho, kuko uyu mwami utamwiziritseho n'ahandi wakwizirika. Ubwo rero Imana yaranyimuye, yankuye muri icyo kirere cya Nyamirambo, imbwira ko umugisha wanjye utari muri Nyamirambo. Ubwo rero ntabwo Nyamirambo nakongera kujya kuyibamo. Imana yarayimbujije,
nagarutse muri Kimihurura hafi y'urusengero, njya ntekereza ahari ko ari nayo mpamvu Imana yangaruye mu Kimihurura kugira ngo negere umurimo wayo neza, kuko akenshi niho nkorera umurimo w'Imana. Ni naho ntuye rero, n'abana banjye niho biga, ndi kumwe nabo. Ngibyo ibya Christine. Yesu aduhana umugisha. Sagumisha Christian na mushike se bari kwiga? Yego bari kwiga, nta kibazo. Nta kibazo. Ni ku buntu bw'Imana nyine, ni kuri za mpano z'Imana iduha umunsi ku wundi. Urumva uyu munsi uricaye utegereje ijwi ry'Imana ariko uri kureba imbere. Ntacyo uteganya kuko ntacyo ufite. Ntacyo mfite ariko uri mu buntu mfite bw'Imana kwizera n'amasezerano. Yego. Nago Imana yacu ntizaduhana. Ku myaka 6 irashize, nkuko bitubwiye uricaye wenyine. Yego. Ujya utekereza ko ushobora kuzagira igihe n'uruva tereka nonge nicare ngira urugo? Yes, kuko Imana bitewe n'ibintu igenda imbwira ndayitegereje kuko iyo tuyiyoboje inzira iratuyobora. Yambwiye ko izanyubakira urugo rwiza rw'umugisha rw'impozamarira. Ubwo rero narwo ndarutegereje. Ibikomere kuva ku cyambere, guhemukirwa no mwakoranaga umurimo, udakeye kabiri uwo twavuga ko nawe yibereye mu bundi buzima bwe bwihariye, twavuga ko wenda bwari butandukanye n'ubwo wari urimo nawe, akabara guhemukira ngo uhemukiye mu mpande ebyiri. Yego. Zisa naho zitandukanye. Kuko ati mbura amahirwe none kandi nshobora kuyabona. Mu mutima wawe uyu munsi biroroshye kuba wabasha kwakira umuntu mu buryo wagiye uhemukirwamo, cyane cyane ko harimo n'igihe n'amasezerano n'Imana aza, ariko bigakora kuyakira bitewe n'ibihe n'ibikomere cyane unafite cyane cyane nawe. Urugamba rurakoroheye. Rero mu myaka 6 ishize, isaha y'Imana yigeze ibigeze. Narayibwiye ngo niwumva ko nkeneye umugabo, uzampa umugabo umeze gutya na gutya, kandi nanaza ntibizaba ibintu birambye bimwe bavuga ngo mwakundanye imyaka 2. Narayibwiye nti uzamuzane waramucuze umuzi neza, kuko nge sinamumenya, ni kandi uzabanze umpe n'ibimenyetso. Rero iyi Mana ibyo tuyisabye akenshi na kenshi, hari n'igihe izana amateste yo kugira ngo irebe ko tugikomeye cyangwa tugifite kwizera muri twebwe. Rero ibyo bikomere narabikize, kuko Imana yacu igiye itwomora, kandi ijambo ryayo riratubwira ngo utagira imbabazi ntazababarirwa. Narabababariye abo bantu nubwo nakomeretse, kuko urumva nakomerekejwe n'abantu benshi, nakomerekejwe n'abo mu itorero aho hambere, kuko nabo ntibanyereye imbuto, cyane ko ni njye nyine wari uri kubasengeramo, bari babizi ko mama ari umudivantiste. Mama ni nawe wambujije kongera kubasubiramo, ambwira ngo nta cyiza cyabo, ariko iyi saha n'ubundi nkaba Imana yarangaruye muri ADPR. Rero izo nika zose nagiye mpura nazo, kandi natanzeho imbabazi. Mu gihe nk'iki ngiki njya nicara nkumva no kuba nakwandikira umuntu nkamubwira ngo narakubabariye, mba numva ari ikintu gikomeye cyane, kuko si ikintu kipfa koroha kubwira umuntu ngo narakubabariye. Uwo wa kabiri naramubwiye, yaje ashaka ko dusubirana, ndamubwira nti kubera ibintu Imana ari maze iminsi iri kugenda imbwira izankoresha n'ibiki, imbwira ngo ntabwo ari yo mugisha wanjye, kuko benshi bashobora kuzatubaza ibibazo muri comment ngo kubera iki ntamwemere ko dusubirana. Imana 2018 mu kwa 7 yampereye amasezerano ahantu nari nagiye gusengera, irambwira ngo ngushyize inzira 2 imbere yawe, ngusubizanye n'uyu mugabo uri kuririra, kuko n'ubundi nimusubirana hazavamo n'ingaruka zo kwiyahura. Uwo muntu wabimbwiye yari yavuye i Burundi, twahuriye muri icyo cyumba, ari nge wamuzanye,
kuko n'imyenda nagiye nambaye Imana yari yayimubwiye, ni nako nagiye nambaye uwo munsi, kuko njye nari mfite intimba n'umubabaro wo gusengera uwo mugabo wanjye ngo dusubirane, mvuga ngo nubwo tutabanye neza ariko dusubirane nubake. Numvaga njye nshaka kubaka, nkumva sinashaka undi mugabo. Rero Imana irambwira ngo urahitamo, nzaguhitiremo umugabo uzaguhesha ubugingo, cyangwa ngo usubize uyu uri gushaka ubura ubugingo. Ndibuka ko napfukamye aho nkarira, abantu twari turi kumwe sinabitayeho, mbwira Imana nti ni wowe uzi ibyangirira umumaro, njye sinabimenya, ibyo ushaka aba ari byo bizaba. Rero Imana yabimbwiye mu kwa 7 2018, mu kwa 10 uwo mugabo twatandukanye agaruka ashaka ko dusubirana, numva nambaye imbaraga zo kumubwiza ukuri. Ndamubwira nti narakubabariye ibyabaye byose, ni ishuri, ntari ku bintu byo kubana ntago byakunda, ni kuko ndakijijwe, ndi umukristo, ndi muri ADPR, wowe ntugisenga no mu badive byaranze, nturumva rero birahabanye, nta mucyo ubana n'umwijima. Yego, ndamubwira nti nunabona umugore uzashake rwose nta kibazo, njye ngufiteho ni rwose nta kibazo. Rero yagiye gutyo, ubu yaranashatse, afite umugore, baranabyaye, bafite umwana ndibaza ageze mu mwaka, kuko babyaye mu kwa 12 kwa 2019. Ubundi yakomeje ab'inshuti yawe? Yes, nagezeho ndamubwira nti tugomba kubana, bitavuze ngo twakururanye cyangwa ikindi, kuko anytime umwana azambaza papa we, mumuhe muvugane. Rero turavugana bisanzwe biraho, ariko nta bintu byo guhura nawe kuko buri ikintu cy'abantu babanye, iyo muhuye n'umuntu mwabanye mu nzu, byanga bikunda wa mutima uragaruka mukaba mwakongera kwiretuva, mwaryamanye, mwagiye mu bindi. Rero njyewe imbaraga Imana inyambika zimbashisha kunesha ibyo byose, ntago njya mpa uwo mwanya ibyo ngibyo. Nk'ubu nkubwiye ko ntaheruka kubonana nawe amaso ku maso, ntiwabyemera. Ndibaza nk'imyaka 2 igiye gushira cyangwa 3 muvugana kuri telefone gusa, kuko mba numva nta n'impamvu yo guhura nawe, kuko ntayo. Twavuga byinshi cyane, ariko uyu munsi urumva hari ubuzima ufite, byanga byemera utinegereje ijambo ry'Imana ko yambwiye kwizongera kandi ndi mukorere, kandi izabikora, ngo riratinda ariko ntirihera. Uyu munsi rero hari ukuntu tuganiriye, hari ubutumwa wumva ufite ku mutima, hari ijambo wumva ufite ku mutima. Twatangiye uhumuriza abantu, ariko nk'ubu nk'umuntu adukurikiye, wakomeje kumva iby'ubuzima wanyuzemo na n'uyu munsi hari bitakorohe, bitewe n'uko wakomeje kurwanywa n'impande zombi, cyane cyane navuga ngo abo mwitorera, kuko nabo ngabo baguhemukiye. Urumva mu minsi yavuba ishize, numva nabo still n'abantu baba kumwe ari mu umurimo ivugabutumwa. Yego, uyu munsi rero hari ijambo ufite, bitewe n'abantu yenda bari mu bibazo nk'ibi ngibi, bari mu rugamba nk'urunguru wagiye unyuramo kenshi cyane, byanatumye hari ibyo ubakiye uyu munsi, hari ukuntu ukomeye ku mutima uyu munsi, bitewe n'uko wakomeye, hari amasezerano y'Imana agiye igwana n'uyu munsi n'igihe ko azakunda. So ubutumwa ufite sasa ni ubuhe rero, kugira ngo wenda tunasoze, ariko ubutumwa nabwo butambutse? Rero icya mbere nabwira abantu bose muri rusange ni ukwikomeza kuri Kristo, kuko tutamwikomejeho twasa nabi, twagwa ahantu habi cyane. Ikindi ndabwira cyangwa ndakomeza abantu bari mu ngo izi saha bitameze neza, ko bakwihangana. Ari igihe ngewe nshobora kuba narihanganye muri icyo gihe bikankundira, ariko hari n'ushobora kuba adafite kwihangana. Rero udafite kwihangana namwinginga
nkamubwira guca bugufi, akambara imbaraga, akambaza Imana yo mu ijuru ikamuha imbaraga zo kurwana bucece, kuko umutima wihanganye burya Imana ijya iwureba, ijya ibanguka kuwumva. Ikindi navuga ku rubyiruko, urubyiruko narubwira ngo ibyera byose si amata, kuko urumva uwa mbere yampereye muri Fenerga, uwa kabiri ngenda mbona ari umuntu muzima ariko nawe arahinduka. Icyo nabwiraga urubyiruko, mbere y'uko wemerera umuntu, mbere y'uko umuha umutima wawe wose, yaba ari kote y'umuhungu kote y'umukobwa, banza winginga Imana, banza usaba Imana ikwambika imbaraga, umenye ngo uyu muntu ni iki, ese afite kamere iteye gute, ese igihe kizagera bibe byahinduka, nzabasha kubyihanganira, nzabasha kubikomereramo. Izo ni kote z'urubyiruko ndi kuvugaho. Ni ukuvuga ngo ntiwihutire gukora amakwe, kuko abenshi nibyo bashishikariye, byabaye nka bizinesi, kwambara ikanzu y'umweru cyangwa kwambara ikoti bakakujya inyuma. Biriya bishirira hariya, kuko uba utangiye urundi rugamba rw'umuntu mugiye kubana, mugiye guhuza umubiri, mubana mu buriri, kuko ni wowe ufite ubuzima bwawe bwose. Banza wikontorore, umenye ngo ese ejo nahinduka bizagenda gute, ese nzabasha gukomera, nzabasha kwakira ingaruka zose zizaba mu rugo, mu rugendo ngiyemo. Rero ikindi navuga ku bantu dusenga, twe kuba indyarya, kuko iyo tubaye indyarya imbere y'abantu n'imbere y'Imana tuba turi indyarya. Kuko nimba Kristina nshobora kuza kuri kamera nk'iyi ikurikirwa n'isi yose, nkishushanya imbere y'abantu, nkababwira ko ndi umukristo, nkababwira ko ndi umuvugabutumwa, nkababwira ibitangaza byanjye, kandi ndi umurozi, ntacyo byamara. Gusa Imana ngo izahagarara ku bitugu by'abapfapfa ikiza ubwoko bwayo. Imana izaguhagararaho ikiza abantu bayo, ariko uzarimbuka. Rero nagira ngo ngire abakorera Imana by'ukuri ko ingororano zabo zihari, abayishyekenga nabo izabashyekenga. Iyi saha naje gusanga nsanga Imana dukorera, iyo uyiryarya nayo irakuryarya, ikakwezeza ibitangaza ariko itazabikora. Rero tumenye Imana twakurikiye, twe kwihutira amazu n'amamodoka, ibyo ni ibyo mu isi, kandi tukiri muri ubu buzima Imana ibiduhera ubuntu kuko tubikeneye. Ntago ubifite yabivukanye, n'utabifite ntago ari uko ari mu bushake bwe, ahubwo ni mu bushake bw'Imana. Rero izo mpande zose twe kuyoberanya ku bantu, ahubwo nimba tuvuze ukuri tukuvuge, nimba ari ukira umutima wukire, nimba ari uwo gupfa apfe. Rero ibindi byose byo Yesu aduhana umugisha. Imana igumugisha cyane, ndishimye cyane. Ngira ngo twavuze byinshi, ariko reka mwifurize umugisha kandi Imana ikugirire neza cyane. Nawe udukurikiye wumvise kandi ukanasobanukirwa byinshi kuri ibi ngibi by'imirimo y'Imana itandukanye, aho ishobora kwemeraho ko hari ikibi kikugeraho kugira ngo bashe kwiga ndetse no kugira ukwizera gushikamye. Nkuko bavuze ati nka Yobu, gire ngo turabizi ko ukwizera kwa Yobu ko kwageragejwe ibyo ngibyo byose. Abazi ijambo ry'Imana barisobanukiwe, tukubwire ngo nawe ukomere cyane. Ushobora kumuhamagara, nimero ze zanditse aho hasi, wamuhamagara, ariko niba utanazibonye unazivuge kugira ngo bize korohera abantu babasha kubyumva, nyine babashe kuvugana nawe kugira ngo Imana ibashe kugufasha no kugirira neza. Telefone zanjye ni 0788 25 87 38. Yego. Umutoni Christine. Imana igumugisha. Namwe mwese aho muri mudukurikiye mukomeze kugira ibihe byiza. Ibiganiro byacu byo barona akagaruka. Ni Impanuro TV, ale paso kwizera mari muri kumwe, turabakunda cyane.
Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.